ariko abura na kimwe aruhuka mu mahoro kuko wari wamukoresheje n'ubutwari izina ryawe n'ihabwa icyubahiro tanga ihumure ku miryango iri muri iteraniro tanga ihumure ku bagabo bari muri iteraniro tanga ihumure ku bagore bari muri iteraniro tanga ihumure mu rubyiruko ruri hano muri iteraniro tanga ihumure mu ngeri zitandukanye mu byiciro bitandukanye biri muri iteraniro tanga ihumure kuko tuvukirishije Yesu Yesu yaravutse kugira ngo atange ihumure ku babaheje ku bisuzugurwa ku badafite amateka akomeye Yesu yaramutanze amubukira mu babaheje kwa Mariya amubukira kwa Yozefu w'umubaji ndetse amubukira mu kiraro ariko aboneka ari utanga ihumure kugeza iteka ryose kuko yagaragaye nk'umutambyi agaragara nk'umuhanuzi agaragara nk'umuyobozi kugira ngo amaraho kandi atsembe imirimo yose ya Satani turagushimiye ko amahoro dufite turakomora ku mwami kandi nubwo umuriro wari mwinshi mu nyanja ariko dufite amahoro mu bwato kuko ubwato ni Yesu dufite ihumure dufite ihumure mu mwami dufite ihumure mu mukiza dufite ihumure haleluya turagushimiye mwami turagushimiye kuko Samweli yari yararungukiye mu buhanuzi bumenyekana kuva iburasirazuba kugera iburengerazuba bumenyekana kuva mu majyepfo kujya mu majyaruguru bumenyekana muri Isirayeli yose ko yarungukiye mu buhanuzi turagushima ko umwami Yesu yarungukiye mu buhanuzi kuko ni we soko y'ubuhanuzi rwose ni we soko y'ubuhanuzi rwose niwe utanze ihumure twakire ihumure twakire ihumure twakire ihumure ngo ni wo gusa wagezweho nyamara naraciwe nsanga kuri Imana yacu twizera nsanga Imana niho nyine hava orojinari mana warakoze kuduha orojinari mana warakoze kuduha orojinari mana warakoze kuduha orojinari mana warakoze kuduha orojinari kuri barabyoroheje ngo ntitukirirwa dutuma abana gukingura inzugi cyangwa gushyira ibyo dushaka muri televiziyo ngo bafite akantu batungaho bikimenya bafite ukuntu berekezaho bikibwiriza nyamara telekomande mufite zariho na kera cyabayeho mu gihe cya Mose igihe bakomeye farawo umugome abari inyuma impande n'impande hari imisozi Mose akagira uwiteka imana ye uwiteka ati bwira abisirayeli bakomeze bagende icyo ufite mu ntoki ni igiki Mose Mose atura imana yanjye usanga ubizi ko ari inkoni y'igiti uwiteka ati byahindutse imana ifite ibyahindutse witinya iyo ni telekomande wowe tungaho gusa tungaho kwizera usigaranye tungaho gusa tungaho isengesho ku kibazo cyawe tungaho gusa tungaho tungaho gusa wasabije nsuko imana ibimubwiye hava mu muhanda uryoshye w'akataraboneka na n'ubu aba
Ashima niyo wabikora cyane ntiwabishobora Mana warakoze kuduha originali Mana warakoze kuduha originali Mana warakoze kuduha originali Mana warakoze kuduha originali Bati waya nyagasani tubabarire muri sira
Israeli kana kagabo kagufi nubari sura mbaya ariko kibitse kuri free wireless ahibere yakaga ayirutirize ndi bikiri ku mutima w'umwamatarabibwira sena bikiri ku mutima w'umwamatarabibwira abadepute bikiri ku mutima w'umwamatarabibwira tamajoro kabaka bibonye kiryamiye kabaka Chikare, kubera free wireless ya orochinari, mana warakose, kutuwa orochinari, mana warakose, kutuwa orochinari, mana warakose, kutuwa orochinari, mana warakose, kutuwa orochinari, made in heaven. Katutangi, tujye twatangiye, iriwe neza. Amakuru yawe batangira wibwira baguteza amatwi mu maziminsi itatu mu masengesho yateguwe na hano paruwase Rwampara warayakoze neza turagira ngo tubwire mu by'ukuri nyuma y'aya masengesho urumva witeze izihe mpinduka cyangwa se n'iki witeze wumva azagukorera Nicyo wabwira abantu batayitabiriye. Hari abantu babona abantu basenga bakumva ko barimo barata igihe abo ngabo wababwira iki. Ubundi se hari ibyifuzo wowe wari ufite muri aya masengesho cyangwa wayitabiriye kuko yateguwe n'itorero Icyo cyizere uragikura urumva wizeye neza ko uzabona ibisubizo byawe turagushimiye cyane murakoze ko ari we ufite ahanini ibintu bitugora cyane mu kwizera iby'Imana itubwiye cyangwa tuvuzeho tuvunwa n'ibintu bibiki cyo bita mu Gifaransa lo moi yewe ndindi ki suwije ndabimerita mberanye nabyo icya kabiri situwasiyo iriho muri ino minsi abahungu barimo barabenga kubi abahungu bose babuze inkwano kugira ngo n'umuhungu urambagiza si hafi aha kuko mana n'abakobwa bakiri batoya bafite itoto barahebye ngengize se nka ntibiyumubikira kandi Yesu Kristo ibintu kweri byakunda iyo situwasiyo ifanze n'iki nahugeze ikintu buri gihe kituma tutizera neza uko bikwiriye ni njyewe n'uko ndi na situwasiyo iriho ati rero Uwiteka uvuga ko ndabizi uravuga no gukora urakora ariko kugira ngo mpaguruke ibi bintu bitara guturutseho usange mu nzira mbuze uwangisha inama nintabaza umbwire ngo sinzi uko wagiye ihangane ngo ukinishe udukino uto tuba wamana ndakumva urabizi kuva navuka ni n'ubu ngubu nge nawe tuganire dore ngo ubwoya bw'intama yego mbushyize hano ni ku zuba ry'impeshyi ryaka twikaro mu gitondo rusange
kajanda mjebuka tose yego kandi hirya yabwo hano hose ari ivumbi gitondo rusange ariko byabaye okay urakoze urakoze kandi kugushimiye akusimita ngende dore ngubu bwa bwoye yego ngaho sinwe buhinduye simbuhinduye ngaho kubwako gunda gumuke gumirwe hirya yako nsange ari icyondo ikiziba ijanwe isayi ko kumutse mu gitondo sanga nakundi nakundi ransinze kabisa ubwo ndakiye ko nibura ngiye nzi uko ngiye haleluya amen ndagenda ku ijambo n'utu tumenyetso imana nishi amen haleluya amen yaragiye hari ikintu imana isi mukoresha cyo gutabara vuba muzi ibintu bitatu imana mutite gukora mu ngabo icya mbere kuzibwira ngo umuntu uraho utinyaga ku mutima atahe mu ngabo inzovu eshatu n'ibihumbi bibiri mu mibare isanzwe n'ibyo bihumbi mirongo itatu na bibiri yego ku inzovu n'ibihumbi icumi uwo mwanya makumyabiri na bibiri byahise bitakuka iryo jambo asigaye ibihumbi bingahe icuma ryo nzovu imwe uwo mwanya aravuga ati nanone rero abantu barakekereje kuba benshi kandi sinsaba kubajyana nujyana benshi bazavayo bavuga yuko ari ubwinshi bwabubonesheje turiho singishaka ndashaka ko muzavayo mubona ko ari imbaraga zanjye zabikoze muzi ko yabaje turese ko uzi ko navuze iby'ubwoba abataha bagataha usaba kandi nabaye ntabasezeze ikizi nta kindi nta yindi tesite nsigaranye imana itubamanukane ujyane hehe ukageza imba kugerageza ni njyuba kugerageza iramwegera imwongorera icyo twita rezuruta ibisubizo rero ntabwo rezuruta muzibwirwa kuko zihabwa uwagerageza ibisubizo nyabyo yaramwumbure mbwa ngo abanywesha amashyi ubashyire ukwabo n'abanywesha ururimi nk'imbwa ubashyire ukwabo gitiretse ubwo batsinda n'abahe uruha mu gihe cyo kuvuga amanota n'igihugu yavuga babaye bangahe ibihumbi icyenda na magana arindwi abanywesheje amashyi aba magana atatu gusa umenyesha ko bose bafite icyo bashingiraho badefana icyo bakoze hari abaje abagiye bashatse abakuru ati twanze gushyira intwaro hasi ibiri muri bibiriya twanze gushyira intwaro hasi ibiri muri bibiriya abanywesheje amashyi yego bashobora kuvuga ati umva intwaro twazikenyeye ariko twanze kunywa ibyo tubonye singiye kumira ubusundwe ndeba ngo ndinze intwaro ubuse nyoye umusumbe noneho ukamfata ku gihe hahaye intwaro za mariya zagwacwa nande byombi rero ni logike ku mukristo niba harumvise hari abafite icyiciro cyanjye cyitwa nzateza inzara n'inyota izo ngero zirimo kandi narazisobanuye magana atatu basigaye ni bo yajyanye yego
n'ikirindi n'iki nimuri n'amakondero yakoze akiza ati abanesheje haleluya amen yavuye yose reka wumve se reka wumve se umuntu uzaza nihumure yavuye se agahura n'ikigeragezo gikomeye cyitwa gushimirwa kugira gute yemwe bakozi b'Imana banyempano banyamasengesho yemwe basengeye abantu ntabwo mbujije abo mwasengeye kubatwerera mwagize ubukwe si nka se konekisiyo y'ubucuti bwanyu n'abo mwasengeye ariko mwitondere ikintu cyitwa envelope yo gushimirwa nayo kandi sinyihagaritse ahubwo banza umuyobore ko hashimirwa Imana yabikoze ntabwo ndakumvise siwe mwarimu hano ndakumvise banza umuyobore inzira igana kushimirwa noneho ugira amashimwe yashyikire wowe usigarane ubucuti gusa kuko ntabwo Imana icyanga ntabwo Imana yanga ko Pawulo ari inshuti ya Rodiya ntabwo Imana yanga ko Pawulo yakira imfashanyo zivuye muri Efeso cyangwa Filipi nkamurikiye ntabwo Imana yanga ko Epafura tuza yikoreye uya biremewe biremewe ko ba Epafura tubaza bikoreye ariko ikosa abanyempano bagizwe byose byabo ni iby'Imana baramira mujye murya ibyanyu iby'Imana mubanze mubyohereze ku Mana haleluya amen mana yo mu ijuru Gideyoni yarantangajewe ngo araza araje batukumbiye bati vraiment Gideyoni felicitation en tout cas grand merci vraiment nous reconnaissons twa gusaba rero tubere umutwazi tukwimikiye yego yabaciriye uzasaka mu mugani uvuga ngo kera ibiti byari bigiye kwimika mu mwami ngo bitegeke nuko ibyo biti bihamagara muzi igiti byahereyeho n'umwerayo umwere uti njyewe muzabaza se ntabwo narekeshwa amavuta nera y'igiciro cyinshi yimika abatambyi no kugenda ngo mpunga abantu hirya no hino hejuru y'ibiti kandi umwere ni muremure niyo mpamvu uri wahereye bahamagara umuzabibu niwo ukurikiyeho yego muzabibu uti muzabibu turagushyize mu n'ibyo dutegeka muzabibu njyewe yewe mbanza mutazi vino nera ariko ufite vino ntanga produza vino yewe hano ka vino ni imana ubwayo isoma ikivasetse yanezerewe namwe muri muri vino sinakayicura no kwirwa mpungabana mutini ngwino dutegeke mutini muzi ko imbuto zanjye zeza umusozi wose urahumura sinakeshwa izo mbuto nujya gute ibiti bitatu nibyo byagarukiye aho ngaho ibyo bagarukiyeho kandi atsinda yagarukiyeho haza kabutindi bashitobetseho bwa nyuma itahuze kuri lisiti yitwa iki mufatanga bamuhamagaye mufatanga tuvuga ngo na confidence nyinshi ngo tubashimiye kudutekereza ubwabyo c'est très étonnant quand même ikindi mu by'ukuri nubwo mundeba bugufi ariko ngira igihuru jyewe juhuru ntabwo zinga zingira ngo gusa ikindi kandi ngira icyo bita amahwane munyereje niba mwumva munyemera nk'umwami wanyu nk'umuyobozi yego venetus mwese muze mujye mu gicucu cyanjye abari mu mucecekera njye ngira igicucu kikaze kandi abantu bose basesemo nta ariko
probleme ngira jewe ntabwo nayiba nabura kuyobwira nayo iyo narambiranye harimo umuntu mushoye kujya nka mwahirije cyangwa urubavu cyangwa mucira ho umwenda dipomira nka yikurura nka ikaje urubanza kuri we no kubahasanza umwana ageze mu rusengero murabyibuka muri huta yapfuye kwararira iryo joro nta imana yende kwamara igihembwe yero iryo joro mwamagaye biragacanga irongera birakayobera niko kajya kuri nde kuri e ukasanzaho bibaye gatatu bwa kane ndakakubwira ati ye mwana genda sha genda uryame n'ibigaruka uvuge ngo data vuga kuko umugaragu wawe ngeze amata ujya guhera yamubwiye ko akundi umutima asubira avuga ati nabyumvise umusimbura yanjye yaje tu umusimbura ijoro rimwe hageze bwa mbere umusimbura niyo mpamvu mwabonye mu gitondo yarizinduye agaruka ku karere akabaza icyo kabwiwe nyuma ya rya ajwi akana katinze nyatani mustama bintu nakubwiweho ni hatari yari si wenye nabikubwiweho n'abahungu bawe n'inzu ya so mbese ni hatari muzehe agashyiraho iterabwoba ry'umuntu wagutanze mu murimo nyine reka nkuru ahubwo intebe ntekerereza umubwire uri mutima wawe byose ntugire icyo usiga nikagira icyo gasiga imana gahane icyo tangira mama tangira ngo nigutegereje cyane maze akana karasorora karamubwira nabonye ibi n'ibi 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 imana yamubwiye ngo ubutambyi bwawe bwangijwe n'uburangare wagize ku bana hofuni na fineyasi bangije ibitambo by'abisirayeli bangiza amaturo y'abisirayeli yego uwo muhungu navuka ntimuzamwogoshe azaba umunaziri w'uwiteka uhera kiba mu nda yawe nguwo rero nguwo uzabakiza amaboko y'abafilisiti mbega kuvukisha umuntu uzadukiza umaze imyaka ingahe aravutse uko badusomeye arakura umwuka w'imana atajya kumukoresheza hehe iwabo ho ngaho imuhane dani ayisohora ni kwitwa iwabo wireka abakomoka mu muryango w'abadani wo kwa dani uyu mwana ibintu yakoze nibura mwibuka by'ingenzi bikomeye ni bitatu sibyo icya mbere ni igihe afata ingunzu magana angahe akawuhekanya imirizo yazo agashyiramo imirizo zigatwika ikintu cyose cy'inyabiki cyari cyeze amasaka uburo n'ingano aratwika bityo ibintu yakoze ni umwuka w'imana wari umuyoboye kugira ngo abafilisiti begerane bose bahurire bazigure igice imyaka yabo ihiye maze yice benshi ntabwo icyari kigamijwe ari ugutwika gusa ahubwo icyari kigamijwe ni icyo bita sisiteme de rasamburoma ni ikintu ukora ngo abantu bajye hamwe niyo nka yose ize wari uryamye bamubyutse maze ngo ni uko abadiha turi icya mbere icya kabiri amen umunsi yicisha abafilisitiya irehe abicisha umusaya w'iki w'indogore nabwo bene nyina bari bamusanze mu isenga y'igitare cyitwa etamu baramubwira ngo bafite bakuduha badukubise batudiha twumvise imisaya igiye kumeneka tuvuga aho uri
none tugiye ngo tukuzane kandi tukuzane uboshye agatuza kwakareze amagono mabo. Okay, ni mundahira uwite ko atari muri bunyice. Bumbe gusa ko rukumbo ko bati ni ukuri kose no kuwa nyine. Okay, ngo ni muyo, ni mumbo ni mubanshire. Aba biwe. Ngo bamugejeje imbere abafisi hano bamuratse nkanga. Umufisi asaba ati mbere yuko tugira icyo dukora kuri sensori, tubanze dutumaneho. Mubwire n'abagore bose mu rugo amakuru ko sensori ari hano aboshwe mba umuciraho, umwihagarikaho, uwiko kumara gatsinda. We will be able to get the money. Bigitwaye simugo kumfata mana data wampaye umwuka cyagihe bwa bundi nahahandi uwo mwuka wa nyuma wenda ntume mwuka wa bundi umegaki katuma mporera amaso yanjye uwo munsi biravuga ngo nibwo hapfuye abafilisitiya benshi nubwo we yagize iherezo ibi ako ni graha fuya ofistia eh mushyo sobanuye birasobanuye ikintu imana yamushyiriyeho cyagezweho yego nubwo watakirangije gishimo horo muhitondo ukora imirimo myiza mugasoza niba imana ibona uzasoza nabi imbabarire uyu munsi utahe wayure usinzire sero kufiki niba ibona uzasoza nabi ukurangiriza ijoro kumva amatangazo ejo rwose yego icyumba cyose ni kizaza ariko nibura ntabwo munsi ngorane zo kugireza uribi I'm going to go to the house. Utambukire Imana hamagara Samweli Njasangira irakomeye ndi kandi byasorejwe nyine Samweli Rero kugira ngo abeho nibuke ko Imana yabikoze mu nda y'umugore imaze iminsi yarazibye inda ibyara ari wende Ana yarahebye kugeza uko umugabo amushakira wundi aramuharika kandi uwazanye si ukubyara ashyiraho akete ajya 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 umuhungu umukobwa umuhungu umukobwa yasabiraga ku kiriri siko mu gitsina ryo siko mu gitara yasabira ku kiriri ariko imana ibe kuko ukabyanga kugira ngo nishyane wagushije ariko igambire kuguha bane nyuma ya bane ukazahera kandi kazagukoresha iyo nta ruhare ubigizemo ndagusabye ibintu utagizemo uruhare ubyitondera mu buzima bwawe niba ushaka kubana n'imana neza niba nta rushinge nta gapira nta erekera hirya nta rusaro niba rusaro nta runigi kabutindemo nta
reka ibintu byihorere imana izuko izabi genzi uzikuba gahinda gakiri mu byahi yego inkunda ariko igitakara umva mu nda nabwo kiriko isuzuma igihe kishimiye amashereka kishimiye ko nka disi hakaba harimo iyarindwi abenshi ugasanga murabirakariye murarize mututsa imana mututsa abagabo kamwita ko ari mubi bitwa kuri impyisi utagira imbabazi z'aka kantu yambabarira babara nawe ntabwo ari icyayi wayinyoyo sobanukirwa mubyere gute yaba mwarimu uzi ko ari n'amakosa kumurakara no mu nda kurakara n'umwana uri mu nda ni ikosa kubabara ku bwe ni bibi bimugeraho yazashyingirwa ntazajya kuzanira n'akebo karimo mu gaceri ukabona umwana ntabwo usugarirwa impamvu kumbe ni uko umutwite wamurakariye ubona hari icyo nakoze zongera niba ndayinjiye neza nk'abakristo ntako utagize ubutumwa ndagushimiye yesu tangira ukaririmbire zo mu gushimisha zo mu gakiza amen wenda ntukimwe zo kuzataha nyine tuzataha ubyiburiye wishyura ibintu by'imana no gutaha nyine kuko nabyo hari igihe bitakagwa neza akantu kanezerwa kugira ngo nibura utegere akazaza ejo ibi byose mubona mu bana burya n'ingaruka z'ipsikolojike ziba zibagaruka ugasanga umwana nyine ntabwo ukunze nta kwiyumvamo naho nawe waramwanzira mara kwitura ibyo wamukoreye mu mezi ngahe ni ukuva kuri ane byose babyumva urakara umufitiye ababuze uyu mwana Samweli Imana iza kubwira uyu mubyeyi Hana iciye mu mutambyi ngo niyerure avuge icyo ashaka yego ati imana iramutse yitegereje umuhoro wanjye ikamuha umwana w'umuhungu aramuvuga yego nazamutura uwiteka akabota uwiteka iminsi yose kandi yazaba mu rusengero ni nibyo ngibyo dahera ni nibyo reka musumba mutajya ati ngaho ugenda witeka icyo umutima wawe usabye nimusoma neza bibiliya uzasanga mu masengesho menshi Hana yasenze imana yararindiriye ityo ni bande babyumvise oya ni bande babyumvise ibiganza hejuru babyumvise kuko ubu ngubu umaze iminsi itatu aha ikurikiriye wamaze ahangaha yindi n'uwa mbere w'icyumweru cyashize irindiriye kuvuga ikintu usaba icyo ari cyo n'icyo uzagikoresha mu nzu y'imana nacyo kujya ku musenyi kugarama mu mukenke ukagira ntacyo ujya useya bitwa ntujya irashaka ibintu udekiriva neza ukabisobanura n'icyo bizakora birambwira ngo uwo munsi yapfuye haragenda aroga mu maso aracya aryama n'umugabo we iryo joro asa n'inda maze mbanda ibyo bijyanye byo kumuka no kwegera ni byose bya ovirasiyo na fekondasiyo bireke kuko namaze kumenya ko imana n'ahatari imihango igacisha umwana haleluya niba ucye ko sara yayihakanye nta bimenyetso nkigira ntiyabyaye ishobora byose rero aragasamye aragatwise imana ishimwe arakabyaye wari ukabyara mukeba we n'ibimwaro byinshi aragarutse kumunyuraho ngo bagishive kumunyuraho cyo gukora amagambo yaragabanutse mama samu turajya kuri paruwasi se ko mama samu ndatigera ntabwo ndagize igihe cyo kujya amuhakanira kugeza ubwo umwana agera ku rugero ubwe ahabwa ibere ngo atazatandukana no kuva idani ry'i Beteli hano birimo no kuva idani ry'i Berisheba
nibyo bita mu gifaransa le deux extrémités ukoni rusumo rusizi nukuva mu burasira ujya ntago ari ibyo byo kunyura igisenyi ukamara kujya ku kibuye uracyari murengerazuba nawe wavuye si ibyo kunyura ku kanyaru no mu kirundo kujya iburungu uracyari mu majyepfo ni hari hawe Berisheba na Beteri nugusatura mu isi kangahe kabiri bikamenyekana buri bintu byamenyekanye igisenyi bikamanuka bikozwe mu ngororero bigacurika rongi si byo ni nyamasheki nturengeze uwo nyine soko byamenyekanye atuzi tuka ku rusumo disi nyakarambi yose na cunu zibikaza kibungu yose na ngoma mukarange data twese ngibyo byaje hari kibungu byaje remera byaje wakanyaka bikaza ni kayonza kabona ndose bikayongoka gatsiri kabimenya nyagatare bikaza rwamaga n'ugisa bikaza kityo na kononera masaka akamonyina ntuzira yanza na ngororo bose ni muhanga akamenya ubuhanuzi bw'Uwiteka muri Samweli bumenyekana hose abisirayeli neza ko babonye umuntu ubakorera iki ubutambyi akabakorera ubucamanza akabakorera n'iki ubutatu cyo namukundiye rero uyu mwana w'umuhungu mupane kote nakunze ko yayoboye neza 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 n'abayobora n'abayobora neza maze mba ageze mu zabukuru arimo kukuza gucya haleluya haleluya ngo ahamagara abisiraheli arabwira ati nimuze rero uyu munsi ndashaka kubimikira umwami mwansabye muherutse kurengwa sha mwahaze musaba imana iki umwami ngaho muze mubereke rero namushyire hariya zidore nguyu ndamubimikiye natangiranye namwe ndi umwana muto yego ndashaje ngaho abahungu banjye bari imbere yanjye abona byaye imunshinje uyu munsi warahemukiye wona nyasi wona twaye ikintu ki wafitiye umwenda haleluya amen ni kubishinje wona twaje igitugu wona hasi wona nyasi ndogobe iki nimubimbwire sha niba kandi ntacyo mubonye na mu byemezo imbere y'imana n'uyimikisha mu baravuga ngo imbere y'imana n'uyimikisha mafuta ngo nta kintu tukubonyeho zagira amasaziro meza nuko jye mba nshaka ko abakozi b'imana basaza cyangwa abasezera bashaka ko umuntu wese ahantu yakoze ahasezera atyo yego agasaza atyo mana nishi si we wenyine mvuze mutanya mnavuga kuri mbyanga perezida wa kora arakwiye gusezera atyo kuri manda ye dore uko bandebara mutiya ko ni mwarimu umuyobozi w'icyiciro mwese mujye musezera gutyo nawe kandi nk'umukristo niba bimutse muri Rwampara tanu usezere amen wibebera winyonyomburi gutya ntibijyanye ngo n'ufu no fanga tubimenye tugwinaje sivuga mu ngo ariko problem aho wafashe umuceri sikari ko gusigiye akada umupfakazi wasuraga cyane buri gihe dore ibintu byo udashaka kubimenyekana ibyo tuba umusezera nawe umwami Yesu bampe umugisha uwiteka ku bwawe yazana ihumure reka nikumenyeshe ko ku bwawe uwiteka yazana ihumure imigani 17:17 yanditse ngo inshuti zikundana ibyo byose kandi umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuru wowe na famiye yawe ibonye ihumure ku bwawe ariko bana neza ni Imana amen haleluya urungano mungana sha ku buryo hafi yawe hari ihumure ku bwawe Salomo yabwiye umwami witiro yego ndamubwira ati mukambwe wanjye data Dawidi yabayeho yubaha Imana nk'unsi umwenezerewe Imana Imana yanezerewe imusezeranye ibintu ariko mu by'ukuri yagiye atabikoze kubera intambara za zimugarishe ariko njyewe Uwiteka mpaye ihumure impande zose abami ba mbere 5:8 haleluya ampaye ihumure impande zose niyo mpamvu muri iryo humure ngiye kurikoresha nkaryubaka mu nzu y'Uwiteka Imana ibahe ihumure Imana ibahe ihumure
kana mu muzanire abandi pahuro yandika yaravuze ngo siri pahuro byo imbuto za mahoro zibibwa mu mahoro nabisha bana mahoro ni pahuro imbuto za mahoro zibibwa mu mahoro nabahesha abanda mahoro undi ni yakomu cyaje kandi nibwira nta gushaka guhesha ihumure nawe ntaryo ufite hanyuma pahuro gakora ko rino abagira kwihumure duhumurisha abandi nijyo natwe dufite twahawe Amen. Jani humure na wahawe humure. Hallelujah. Zani humure mu izina rya Yesu. Mani tagi humure mu muryango, mani tagi humure mu itorero, mani tagi humure mu gihugu, mani tagi humure wanyu. Hallelujah. Mani tagi humure. Muhaguruke dusabe humure. Abantu bagiye bahagurutswa basengeye bihagije kumbore mwe dore nawe harabaki hasi madu humure madu duhe iki ihumure haleluya haleluya humure rizaguherekeza mpaka muzabukuru wagira ngo iduhaye ibya mirongo ine kene ritoye rafiki mafi wabugize ingahisha mirongo inani wawibitse Mado ayi humure mo Yesu nguyu yabagize ingahe Ngaye Bindes Moise se wowe eh agomba se imana Imana imuhereje mirongo ine yihumure Izi ijana itatu Uyu mushimbaye mirongo ine yihumure Apa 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 Yasigara ni kitabu Kwa ngo bana banje Enda bandikije Yohana Haleluya Nadumise nuko tujye bihumure kandi reka mbabwire bene data mpagaze ku maguru yanjye yombi nyuma y'iyi minsi itatu tumaze hano nanjuje mbasanga haleluya ntabwo yantumye ikina bishobora kurema ihumure uyu mwanya bikabiguruka bitahana n'imana ishobora kurema ihumure ukabitahana sifa kwa mungu ukazagaruka ha uhamya iby'imana yakoze kandi ntimugaceceke mujye mumenya kuvuga ibintu imana yakoze ibahihumure ibahihumure haleluya ijwi mfite sinzi ko ribasha gusenga gusenga nawe wasabye wowe nsengera ubuze afatanye nashwanyutse ubwo rusenge sihumure mu gihugu itorero mu ngo z'aba bagore n'abagabo mu miryango ijya hariya hantu abantu barushye ku mfakazi ku mfubyi mbese ukunga kuyobora sihumure tujye gusenga imana tujye gusenga n'abera byifuzo mu byizerere Imana itanga ihumure ikariha abantu bangana bafite n'abandi twasize mu miryango yacu turabera umugisha n'abandi batabonetse hano kandi nimujya musenga mujye mwizera ibivuzwe n'umukozi w'Imana bice mu ijambo ryayo mujye mwizera iby'Imana yamaze gukora kuko mu isi y'umwuka Imana yamaze gukora ibitangaza ni ijambo rirema kandi ryaremye ryakoze Imana turagushimira turaguhimbaje aya masaha y'umugoroba uduhaye wavukishije Samweli muvukisha ahantu h'amateka ahantu barize basenze bategereje bagize agahinda Mana yo mu ijuru ntiwaca mu bitabashwa ntiwaca mu bakomeye ntiwaca mu bami ntiwaca mu batamyi n'abacamanza uca mu muryango uhorana amarira ariko ubikorera kugira ngo Mana yo mu ijuru nukora atazagira ikindi kintu wirata nkuko Gideyoni yavuze ngo ni umuhererezi ndetse n'umuryango wo kwa Yowasi turabe tuboroheje ariko nibyo wabujije ntibyakubujije kubakoresha ibitangaza kuva akiri mutoya Samweli agasoza urugendo rwe ahagarara imbere y'abantu ngo ntihagire ikintu mumushinja ariko abura na kimwe aho
umuhanuzi agaragara nk'umuyobozi kugira ngo amaraho kandi atsembe imibazo ya Satani. Turagushimiye ko amahoro dufite turakomora ku mwami, kandi nubwo umuriro wari mwinshi mu nyanja ariko dufite amahoro mu bwato, kuko ubwato ni Yesu. Dufite ihumure mu mwami, dufite ihumure mu Mukiza, dufite ihumure. Haleluya, turagushimiye Mana, turagushimiye kuko Samweli yari yararungukiye mu buhanuzi bumenyekana kuva iburasirazuba kugera iburengerazuba, bumenyekana kuva mu majyepfo kujya mu majyaruguru, bumenyekana muri Isirayeli yose ko yarungukiye mu buhanuzi. Turagushima ko umwami Yesu yarungukiye mu buhanuzi, kuko niwe soko y'ubuhanuzi bwose, niwe soko y'ibyahanuwe byose. Nuvugiye muri iri teraniro mutanze ihumure, twakiriye ihumure, turaryakiriye ihumure, twakiriye ihumure bitazanywe n'abantu, bitaremwe n'abantu, bitakozwe n'abantu. Amakuru yawe urakomeye, batangira wibwira bateze amatwi umubavu TV online. Turagira ngo tukubaze aya masengesho y'iminsi itatu warayasenze? Warayasenze neza cyane ko bikwiriye. Turagira ngo tukubaze, urumva witeze izihe mpinduka nyuma y'aya masengesho? Impinduka niteze ya mbere ni umwuka wera ugiye gukora cyane muri njye, haba mu buryo bw'ubukristo busanzwe ndetse no mu mufuka. Hari ibyifuzo wari ufite? Ni nka bingahe niba atari ibanga? Ibyifuzo nari mfite ni bitatu, ariko kugeza ubu kimwe cyamaze gusubizwa. Urumva ari ku bw'aya masengesho cyangwa n'ubundi nuko cyagombaga kugeza icyo gihe cyakemutse? Ku bw'aya masengesho nyine yagihaye imbaraga kirasubiza. Abantu batayasenze si bwo bo wababwira iki? Abantu batayasenze ikintu cya mbere nababwira, baracitswe kuko ku buryo bw'umubiri no ubugingo baracitswe, kuko twungutse byinshi, twumvise byinshi bifite aho bituvana n'aho bitugeza muri aka gakiza twakurikiye. Kubona umuntu w'urubyiruko ukizwa muri iki gihe, abantu benshi bakunze kuvuga ko bigoye cyane, ni iyihe nama wagira urubyiruko rutamenya kwegera Imana ngo rusenge? Ni iyihe nama warugira? Inama nagira urubyiruko rudasenga, nagira inama yo kwakira Yesu umwami n'umukiza wabo, kuko ibishuko byinshi biri hanze aha kugira ngo bitambuke. Kubabariza Yesu ukanamesera ibishuko byawe muri ya maraso ye y'agaciro. Iyo wakiriye Yesu hari byinshi utambuka, urugero nk'izi nda zitateganyijwe ntabwo watwita warakiriye. Mwiriwe neza. Ni amahoro. Hano ni kuri paruwasi ya Rwampara, mumaze amasengesho y'iminsi itatu musenga. Hari amasengesho ategurwa mu buryo abantu wenda baba babitekereje bakumva ko akwiriye, hari n'igihe biba ngombwa ko Imana yabategeka ku mpamvu runaka. Aya masengesho mumaze iminsi itatu mwayateguye mu buhe buryo? Ibyifuzo byari byinshi ariko harimo no gusenga Imana iyo nyiri ihumure kugira ngo ikomeze ihumure yashyize mu itorero ryayo no mu gihugu cyacu.